Undi bintu urimo ni ibiki? Basi tuzajyana isabune yonyine. Ubwo ni ukuvanga, icyangombwa ni uko tugomba kugera mu rugo tukajya kureba umwana, tukamusura tufite ikintu dushyiriye Ese ubwo umubyeyi. bizaba ryari? Wimbwira ngo bizaba ryari, nase nkubwire ngo tugende aka kanya ubu duhagaze aha nyine tugiye kubipanga. Si turabipanga. Gushaka ngo tuzajyeyo dufite ikintu gusa gepe kujyaho dufite ikintu nabyo ni byiza. Ibyo ni byiza, ariko none wa mugore Ariko ibintu twakoze kuko yavuye muri uru rugo yaraturakariye cyane, urumva? Wowe reka nkubwire. Cyane cyane ko twanavuye muri gereza tugasanga yaragiye. Wowe reka nkubwire. Se mama, Biki muto? Ko nshimye ko Rake yavuye mu bitaro, ko mbona udapanga ukuntu twamusura? Ndetse ntabwo yari yavuyeho nimugoroba. None se ubu ngubu ako mama nawe ni nimugoroba nyine, ariko no kugeraho birakenewe. Reka umenye yuko umuntu afite ipfunwe. Arega ndabyumva Mutoni, ariko ugenda gake. Nese uragira ngo ugende n'amaboko masa koko? Oya, ese igitoki kirahenda? Ngo iki? Washaka igitoki? Ntigihenda, nta nubwo uherutse ku isoko, ntabwo uzi aho bigeze. Ngewe mama wasetse. Ntabwo wajya mu rugo rw'umubyeyi we ujyanye amaboko masa, ariko Nyine ibyo ndabizi, ndanabyumva, ariko noneho panga vuba. Se mama, igitoki cya 5 ntabwo wakibona? Birashoboka, ariko si ubwo ako kanya ibyo muto nawe rero ugenza ibintu gakeya, 5 byako umunota umwe wahita ubibona. Ariko mama, ubu ureba ugasanga ngewe sifite, ngewe ndashaka kureba agahinja ka Rake. Ni wowe wenyine se jye simbikeneye? Wowe buriya ubundi wowe urarute mu buriri urarushikagurika. Rake umwana wanjye, wowe ibyo ntibindeba, ariko njye nijye ukeneye cyane. Nyine birumvikana, umuntu agomba gupanga uko agomba kujya, sibyo? Umuntu agashaka n'isukari, rega n'isabune irakenewe, niyo wafata n'isabune ukayijyana. Erega ibyo byose ntabwo ari ikibazo, ariko kandi nta nubwo bikenewe cyane. Wumvise, ubonye igitoki tukagenda tukamuhereza, tukabona uko duterura umwana, ibyo bitwaye iki? Si igitoki gusa, icyangombwa ni ukugenda ugiye ufite ikintu kiri umubyeyi ariko. Ahubwo wowe nakubise urashaka kwikorera ibintu byinshi. Wowe kuki se wumva ko ari ibintu byinshi? Nese ujyanye isukari ukajyana uruhinja ntirufurirwa buri munota buri munota. Ndetse bakorwa kwa porofesa batifashije. Ngahumva, none se icyo gitoki cyo tuzaba tujyanye barakibuze? Si mama, ubundi ibintu urimo ni ibiki? Basi tuzajyana isabune yonyine. Ubwo ni ukuvanga, icyangombwa ni uko tugomba kugera mu rugo tukajya kureba umwana, tukamusura tufite ikintu dushyiriye Ese ubwo umubyeyi. bizaba ryari? Wimbwira ngo bizaba ryari, nase nkubwire ngo tugende aka kanya ubu duhagaze aha nyine tugiye kubipanga. Si turabipanga. Basi niba baretse no kuva mu bitaro tukamusangayo. Oya, oya, mu bitaro ntabwo ari heza nanone Nyine si gutindayo. heza, iyo tubimenya tukagenda tukamugeraho vuba, twabimenya hakiri kare, wenda mu rugo tukazaba tumusura niyo haba hashize n'ibyumweru 2. Oya, byose harakenewe kumusura, niyo uza kujya kwa muganga no mu rugo hakenewe kujyayo. Ese mama, ubwo urambwira ko twamara ibyumweru 2 tutarajya kureba umwana? Biba ni ikibazo, ariko tugomba kujyayo nyine. Ese uragira ngo uhite ugenda aka kanya muto? Ese ubundi porofesa ugahirirwa? Kubera iki? Ngewe nakwiba nkajyayo. Ako muto, nta soni? Isoni se Rake si mwene mama yajya kubwira umugabo wirega abimubwiye nawe yaba yisebeje, si murumuna wanjye. Oya, ibyo ntabwo ari ngombwa, ariko mu muco ugomba kujya kure ku muto. Nyine wowe uri umwana ntabyo uzi. Ngewe atahirirwa nzi neza ko ntari buhamusange, nakwiba nkagenda nkaterura umwana, ahubwo ntiwihangane rwose, mu rugo tuzaza kugusura, kandi ntiri gucika muri rwego kuko navuye aha ngaha. Oya, ibyo si ikibazo ko Ndashaka kureba humura kwa bebe. Tuza, tugomba kujya. Ese urabona ari njye ntagakeneye cyangwa n'abasoso ntibagakeneye? Mbona nyine mumwiturije Ntabwo ari ugutuza Mutoni, nyumva neza, nyumva. Ahubwo se ubu ngubu reka nkubaze ikintu kimwe, ubu nyogosenge yarabimenye cyangwa se nyirasenge wa soso? Ntabwo, none se baba barabibwiwe n'iki? Ntabyo bazi. Ibyo ari byo byose nyine urabona batutumyeho n'iwayi, kandi porofesa nawe ntabwo yari ari mu bintu byinshi, ntabwo yabonye uko abwira bashangazi. Bashangazi se nta na nimero zabo agira, ahubwo hari nitwe tuzifite. Uragerageza rero bahamagara ubabwire, ibyo ntabwo ari ibintu byo kwihererana nabo bamusura, kandi ushobora no kuba bavuga ati muze, ahubwo muze muretse kugenda tugendere rimwe, bakabyihutisha ukabona baduteye n'ingabo mu bitugu tukagendera rimwe. Ariko ni nako bimeze. Ni ukuvuga ngo rero tugasura umwana bakabona ko nawe aturuka mu muryango. Reka urambwira ibyo bibazo urabona ko biyobewe. Reka ndabizi ko ubizi nyine, ndi kukubwira ukabwira abashangazi nyine tukagenda, profesa akabona nyine ko nawe yashatse mu muryango atashatse mu nyine bigize. Aha wenda umva ubigira ibintu bya hafi by'ako kanya byo guhita uguruka ugenda muto, kandi nyamara we ntabwo uzi umuco uko uba umeze. None se bajyana n'inzoga? Nasi inzoga ni ngombwa. Nuko rero ibyo nakubazaga, amafaranga akenewe ntabwo ari menshi, tuzayashaka nyine. Nibyo nkubwira ko ari byo ndimo nanjye byo gushaka amafaranga, tukaba twashaka ikintu duserukana mu rugo. Ahubwo wowe yashake ayo uzabona uzambire nanjye nkongereho, wenda buri gitoki cyangwa ikazi yayafata, hanyuma tugende, sibyo byiza? Ahubwo ushaka uburyo rero uhamagara abanyogosenge ubibabwire. Nta kibazo, reka njye kugura amayinite bahamagare. Ngiye mama arimo aravuga ibyo byo kujya no gusura Rake, ntatekereza ikindi kintu. Urabizi ibintu twakoreye Rake, sibyo? Ibintu twakoreye profesa urabizi. Ubu ngubu nk'aho twakabaye tukagenda tukamusaba imbabazi, twe wowe uhangayikishijwe no kugenda nyine ukamusura. Nyamara buriya hari ikintu dutekereza, kuko kuva tutarasaba imbabazi Rake nubwo twagenda, ariko ntabwo tuzaganira twishimye. Igihe cyose tutaramusaba imbabazi tuzahora dufite ipfunwe mu maso yawe. Tuzahora rwose dufite ipfunwe. Ahubwo ngewe numva ibyiza ariko twabanza tukabasaba imbabazi, urumva tukazagenda tunisanzura tuganira. Usiko ejo bundi nge baje hano, umva nagize isoni zo kubasuhuza, noneho profesa wiwe namugezeho neza, numva atangiye guhinduka. Twarahemutse nuko umva twarahemutse, kandi nibyo gusaba imbabazi. Usibye se ko ari abantu barenzaho, ubushize yaje cyagiye yazana sinabikubwiye, azana seta hano muri uru rugo yaraje, nanjye njya kuzana bya bindi ngo byo kumuhobera, yankubye na zeru arambwira umwami numva neza isi yakasamukanye. Ntabwo ejo bundi baza hano muri kiriya kintu numva isoni njye nzi kananshibura, ariko sinabitekereje ko bavuga ati wenda ni mwene mama, ariko ariko profesa ari bunshibure nkanagwa hasi nicaye. Nyine hariho abantu bagira umutima ufite impuhwe n'ababarira, sibyo? Ariko njye numva ikiruta ibindi, ariko twabanza tugasaba imbabazi, urumva wenda kujyayo tuzajyayo, sibyo? Ariko tukazajyayo twisanzuye. None dushakishe ukuntu tujyayo muri iyi minsi tubanze dusabe imbabazi. Se mama nawe kubona atarimo arabishaka ngo tuzajyayo dufite ikintu, gusa njye pe kujyayo dufite ikintu nabyo ni byiza. Ibyo ni byiza, ariko none wa ariko ibintu twakoze yavuye muri uru rugo yaraturakariye cyane, cyane cyane ko twanavuye muri gereza tugasanga yaragiye. Wowe reka nkubwire, sibyo? Kuvuga ngo twe tugiye kureba abana, umwana wenda tugiye gusaba izo mbabazi nta kintu byadukoraho. None se hari ubwo twebwe turi mama ngo nimba bifite n'ingaruka wenda byagaruka mama. Ni mama, ariko nanjye nzi yuko nyine icyo nari ngiye kukubwira, ureke twebwe wenda tuzabibwire mama tumuganize ko twebwe tubanza nyine dushaka kubanza gusaba imbabazi. Ariko n'ubundi njye mama niyo nabimubwiye yarabyemeye. Mama nyine niyo nabimubwiye, mama nyine yarambwiye ngo ngurake ngazababarira, sibyo? Ariko mama hano muri urugo dutekanye tuba twumva ko twisanzuye kuri mama, twisanzuye kuri Cynthia watubabariye, ariko iwe na profesa tutarasaba imbabazi uzagenda wikora ibyo bitoki utarasaba imbabazi n'ibintu twakoze, nurangiza ugende ubu ukuntu Cynthia twaganiraga tugasabana, cyangwa wenda na mama nibyo wenda mama wamusabye imbabazi birumvikana Cynthia tumusaba imbabazi, ariko barutekereza ko tutarabasaba imbabazi kandi twabakoreye ibintu byinshi bibi bikomeye. Ni kwa kundi utujyayo abandi bagaseka bakishima, wowe uri umva wumva utitira kubera isoni z'ibyo wakoze. Nyine reka nta kibazo turaza kubiganiriza mama. Mama nitwumva atabishaka cyangwa atabishyigikiye cyangwa akomeza atuzana mu nzage, mama twebwe uzareke tukarahiriza ntabwo azabikeye, tuzamenya ko tugiye gusenga tukagenda atabizi. None nanone abimenye tukongera tukabeshya. None se mama natatwemerera? Ubu rero gereka mubwire shansigiye ikintu cyose cyatuma mbeshya nta gikora. Niyo twabikora ntabimenye twebwe twaza tuvuye. Ese mama we yabyanga? Rega mama nawe tubimuganirije nk'uko tubitekereje, rega mama nawe yabyanga. Rega mama umenye ko ari umubyeyi, abavuga ati aba bana nibagenda kwa murumuna wabo nta kintu bajyanye, ubu se bahasanze umugabo. Rega mama n'umubyeyi aratekereza. Aratekereza ariko mama nawe ajya atekereza ibibi byinshi twakoze. None se ibyo bitoki byo nuramuka ugiye ubyuka wenda umugabo wo kamusanga n'ibintu wakoze, afite n'uburenganzira bwo kuba ati ntabyo nshaka, ntabwo uzi ko wamuroze, ntabyo ngo nisubire ntabyo nshaka, ntabyo ndetse ntabwo uzi ko wamuroze. Ese nimba utarahinduka nibura ngo usabe imbabazi uzi neza ko wanamuroze, urumva wagenda witwaje. Ni wowe guhamagaye se? Ni wowe nawe nitwaye. Ndabona ntawe wawe. Umva njye rwose mama ndabimuganiriza byumve, natabyumva njye ntago rwose najyayo ntarajya gusaba imbabazi. Umva izo mbaraga sinazo. Ariko nibyo gusa tugomba kubanza kujya gusaba imbabazi, icyo ndakigushyigikiye. Umva mama nashaka tubwire dukore icyo ashaka cyose, ariko atubabare tugende kwa Raki. Uko bimeze pe. Ushatse wanzana umupira wo kwifubika. Haranakonje.